Tariki ya mbere Gicurasi 2021 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Leta ya Washington mu mujyi wa Seattle habereye igikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 27. Ni igikorwa cyatangijwe n'urugendo rwo kwibuka rwitabiriwe n'umuryango w'Abanyarwanda utuye muri Amerika by'umwihariko muri ako gace. Ni igikorwa kandi cyanitabiriwe n'inshuti z'u Rwanda ziba muri Amerika. N'umuhango wabimburiwe n'urugendo rwo kwibuka rwakurikiwe n'umuhango nyirizina watambukijwe mu buhamya bw'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'ubutumwa butandukanye buhumuriza abarokotse iyi Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse no gukangurira buri umwe kwirinda no gukumira icyatumye Jenoside yongera kuba bwari burimo imivugo, indirimbo ndetse n'ibiganiro. Muri uyu muhango kandi hanerekanwemo filime mbarankuru yiswe The Long Journey irimo ubuhamya bw'inzira y'umusaraba abarokotse batandukanye bayigaragaramo bagiye batanga. Bwana Emmanuel Muvunyi akaba perezida w'umuryango w'Abanyarwanda baba muri Leta ya Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu butumwa yatanze yashimye ubutwari bw'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bakomeje kurangwa nabwo nubwo ngo hakiri abagipfobya ndetse bakanahakana Jenoside. Yagarutse kandi no ku kamaro ko kwibuka buri mwaka ko harimo guha icyubahiro abazize Jenoside yakorewe Abatutsi ariko nanone no kwigisha urubyiruko by'umwihariko rutaza amateka kugira ngo rutayobywa n'abakomeje gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko biganje muri diaspora. Yasabye abari bitabiriye uyu muhango ko bakira hamwe bagakomeza gushyira imbaraga hamwe. Uyu muhango kandi wanitabiriwe n'umunyamabanga wa mbere muri ambasade y'u Rwanda muri Amerika Bwana Francis Murindwa wanaje kandi ahagarariye ambasaderi w'u Rwanda muri Amerika Madame Mathilde Mukantabana. Yatanze ubutumwa Madame Mathilde Mukantabana yari yateganyirije abitabiriye uyu muhango. Yanavuze kandi ko buri mwaka hagaragara abahakana bakanapfobya Jenoside ariko ko hakwiriye imbaraga zo gushyira hamwe kugira ngo aba bahakana Jenoside yakorewe Abatutsi badakomeza kuyobya abataza aya mateka. Simeon Tizo Muhumuza, Seattle muri Leta ya Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika.